abantu muri bukore application muri bwibande kuri CV ya African Union, muraza kwinjira kuri poto yabo, ndaza kubashyirira link muri comment section kugira ngo ushaka ku downloadinga ino CV yabo niyo uzakoresha, niri mandatory niyo yemewe, niyo uzakoresha wuzuza. Uraza ukanda hanga humutuku download English CV here cyangwa download French CV here, niyo CV ugomba gukoresha. CV yindi ufite muri telefone yawe cyangwa muri computer ntabwo yemewe. Urakoresha CV yabo, uragenda uyeditinge, urangiza ushyiremo ibyawe, urangiza uyiboherereze. Uyu munsi habonetse opportunity nshyashya muri African Union, ni internship. Bagiye gutangira gutanga internship ku bantu barangije amashuri ya ufite bachelor degree, ufite masters na PhD. Nibo bantu bemere kuba bakora iyi internship. Dutangiye bari kuvuga ngo ni job title internship program, posting start date kuri 3 z'ukwa karindwi 2025. Job description or organization information. The African Union, established as a unique pan-African continental body, is charged with spearheading Africa's rapid integration and sustainable development by promoting unity, solidarity, cohesion and cooperation among the peoples of Africa and African states, as well as developing a new partnership worldwide. Its headquarters is located in Addis Ababa, Ethiopia. In seeking to attain this objective, the African Union intends to build its capacity to deliver, among others, the implementation of its organizational structure. In this pursuit, the African Union Commission invites applicants who are citizens of member states for its internship program. Hano bari gushaka kutubwira ko muri icyo bashaka kutubwira no kuvuga ngo ni gahunda yo ku mwanya uhari, ni imyanya ihari ni ya internship, no gahunda y'imenyereza mwuga. Itariki no kuvuga ngo yo gutangiriraho byatangiye ku itariki 3 kuri 7 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka. Noneho bakatubwira ngo amakuru ku umuryango wa Afrika yunze ubumwe, Africa Union washinzwe nk'ishyirahamwe ryihariye rya Pan-Africa rishinzwe guteza imbere ubumwe, ubufatanye n'iterambere rirambye rya Afrika. Uyu muryango ufite icyicaro gikuru muri Ethiopia, muri Addis Ababa. Mu rwego rwo kugera muri iyo ntego, African Union yiyemeje kubaka ubushobozi bwayo, harimo no gushyira mu bikorwa imiterere y'imikorere yayo. Ni muri urwo rwego Komisiyo ya Afrika yunze ubumwe itumiye abifuza kwitabira gahunda y'imenyereza mwuga internship program baturuka mu bihugu bigize uyu muryango. No kuvuga ngo mu bagize u Rwanda narwo rurimo, murabizi ko muri African Union nyakubahwa Perezida Paul Kagame yayoboye uyu muryango. None bakatubwira ngo African Union values, respect for diversity and teamwork, think Africa above all, transparency and accountability, integrity and impartiality, efficiency and professionalism, information and knowledge sharing. Muri African values ni indangagaciro za African Union. Indangagaciro zibaranga ku ya mbere batubwiye ko ari kubaha ubutandukanye no gukorera hamwe, gushyira Afrika imbere y'ibindi byose. Niyo ya kabiri, gukorera mu mucyo no kubazwa inshingano, kwigira inyangamugayo no kutabogama, gukorana ubunyamwuga n'ubushobozi, gusangiza amakuru n'ubumenyi. Niyo African values bari kutubwira aha ngaha. None bagakomeza bakatubwira ngo muri purpose zabo
intego za internship yabo. The African Union Internship Program provides an opportunity for interns to complement their educational experience and to develop their professional skills and experience. Through the African Union Internship Program is a full-time engagement through which qualified individuals from diverse academic background are given the opportunity to gain professional exposure within the African Union. As an organization which promotes respect for diversity and teamwork, we encourage all qualified individuals to apply. Applicants should have a keen interest in the work of the African Union and demonstrate the ability to interact with individuals from various cultural backgrounds and beliefs. The program aims to expose participants to the working of the African Union at any stage of their professional career and strengthen their personal and professional skills. It provides an avenue for a participant to gain hands-on experience in various applicable fields while learning in an intellectual environment. The African Union will further gain support from participants who possess adequate knowledge and skills in relevant area and they serve as a potential grooming ground for future African leaders. Hano bari gukomeza bakatubwira ngo mu intego za gahunda y'imenyereza mwuga ukuvuga purpose of internship. Gahunda y'imenyereza mwuga ya Africa Union itanga amahirwe ku banyeshuri yo kunguka ubumenyi bwisumbuye muri ibyo bize no kunoza ubunararibonye bwabo mu mwuga. Ni gahunda y'igihe cyose ihuza abantu bafite impamyabumenyi zitandukanye igamije kubongerera ubushobozi binyuze mu gukorera African Union. African Union ni umuryango wimakaza ubufatanye n'ubwuzuzanye mu mikorere kandi ukangurira abantu bose bujuje ibisabwa gusaba aya mahirwe. Abasaba bagomba kuba bafite inyota yo gukorera African Union kandi bagaragaza ubushobozi bwo gukorana n'abantu baturuka mu mico n'imyemerere itandukanye. Iyi gahunda ifasha abayitabiriye kumenya imikorere ya African Union hakiri kare ndetse no kuzamura ubushobozi bwabo bw'umwuga n'ubwiteganyirize bw'ejo hazaza. African Union nayo yungukira mu guhabwa ubufasha n'abanyempano bafite ubumenyi n'ubushobozi bukwiye kandi gafasha gukemura ikibazo cy'abayobozi b'ejo hazaza ba Afrika. Muri kumva ko iyi ni gahunda nziza cyane kandi ni gahunda nziza pe, ni gahunda nziza. Nyabone nimugerageze mukore application. None bakatubwira ngo focus area ni in general interns assist in providing administrative and technical support for effective implementation of African Union programs, project and activities in its below department directorate. No kuvuga ngo bari kutubwira ngo kuri ntuze, no kuvuga ngo ni inzego zigenewe abimenyereza bazafasha mu bikorwa by'ubuzi n'ubumenyi mu mashami n'ibiro bikurikira bya African Union. No kuvuga ngo abo nibo bakenewe muri ibi bintu. Harimo please iyi gahunda nyabone ni muyitabire kuko irimo ibintu byiza cyane kandi bizabagirira umumaro mu bihe bizaza. Ibaza ufite certificate yo muri African Union ahantu yazakugeza. No kuvuga ngo department bakeneye ni cabinet of the chairperson, cabinet of the deputy chairperson, office of director general, agriculture, rural development, blue economic and sustainable environment. Barakeneyemo economic development, bakeneyemo trade, bakeneyemo industry, bakeneyemo mining. Iyo ni imyanya ikenewemo kuba zabakoresha internship, muzakora internship muri ibi bintu.
cabinet of the chairperson, cabinet of deputy chairperson, office of the director general, agriculture, rural development, blue economy and sustainable environment. Bakeneyemo economic development, bakeneyemo trade, industry, mining, bakeneyemo education, science, technology and innovation, bakeneyemo infrastructure and energy, bakeneyemo political affairs, bakeneyemo peace and security, bakeneyemo health, humanitarian affairs and social development, bakeneyemo human resources management, bakeneyemo operational support services, bakeneyemo management information system division, bakeneyemo enterprise resources planning, bakeneyemo conference management and publication, bakeneyemo office for safety and security services, bakeneyemo citizens and diaspora, bakeneyemo medical and health services, bakeneyemo financial control unit, bakeneyemo office of strategic planning and delivery, bakeneyemo office of internal oversight, bakeneyemo quality assurance and control, bakeneyemo ethics and integrity and standard, bakeneyemo office of secretary to the commission, bakeneyemo office of the legal counsel, bakeneyemo office of protocol, bakeneyemo partnership and resources mobilization, bakeneyemo women, gender and youth, bakeneyemo information and communication, bakeneyemo peace fund secretariat, bakeneyemo new partnership for Africans development NEPAD. Izi ni department bakeneye kuba zakoreramo abazakoreshamo abantu internship. Please abantu mufite bachelor, masters and PhD mugerageza ya mahirwe, na mahirwe akomeye cyane, na mahirwe akomeye cyane, ni mugerageza ya mahirwe kandi mbonye ari ibintu byiza cyane. Ribaze none wabaye uri cabinet chairperson, kuntu bari umwanya mwiza cyane. Ibaze noneho bagukoreye training mu bijyanye na new partnership for Africa development NEPAD, ukabonamo akazi, kuntu aba ari ibintu byiza cyane, amafaranga waburi gufata muri icyo gihe. Ibaze none bagutraininze kuba woman and gender and youth mu rwego rwa Afrika, icyiciro burimo. None bakadumaza kutubwira eligibility requirement, no kuvuga ngo eligibility requirement: actively enrolled in at least the final year of the bachelor degrees program, must have obtained a bachelor degrees or advanced postgraduate masters qualification in related academic field, be nationals of member state of African Union, be full-time student currently enrolled in the final year of the daily bachelor of or graduate school program, be fluent in at least one of the African Union working languages, Arabic, English, French or Portuguese, be no more than 32 years of age at the time of selection, possess the highest standard of moral conduct and integrity, have not been convicted of any serious criminal offense excluding minor traffic offenses, prior work experience is not required for internship position. Hano bari kutubwira ngo kubijyanye na nibisabwa kubifuza kwitabira kuba uri umunyeshuri uri mu mwaka wa nyuma wa kaminuza cyangwa wararangije icyiciro cya mbere bachelor degrees, icyiciro cya kabiri masters cyangwa icyiciro cya gatatu PhD, kuba uri umuturage w'igihugu kibumbiye muri Afrika yunze ubumwe, kuba uri umunyeshuri wiga ku buryo buhoraho, kuba azi neza ururimi rumwe mu zikoreshwa na African Union harimo Icyongereza, Igifaransa, Icyarabu hamwe n'Igiportugal, kuba afite imyaka itarenze 32 mu gihe cyo gutoranywa. No kuvuga mu gihe cyahabaye selection ugomba kuba utarangije imyaka 32, tubyumvikaneho, kuba utarangije imyaka 32, kuba uri inyangamugayo kandi ufite imyifatire myiza, kuba utarakatiwe icyaha gikomeye uretse amakosa mato, kuba nta bunararibonye bw'akazi busabwa, nta ikindi ikiza cy'ibingibi nta experience basaba,
nta experience basaba muri gahunda muri iyi gahunda, nta experience irimo basaba. Nicyo cyiza cyabyo. Wenda byanjye kuvuga ngo wenda hakenewe experience, oya nta experience irimo, bari gusaba ntayo. Noneho bari kutubwira ngo required skills: proficient computer skills, Microsoft Word, Excel and PowerPoint, proficient with email and internet applications, good interpersonal skills, ability to communicate both oral and in writing, proficiency in one of African Union official working languages, French, English, Portuguese, Arabic, Spanish, and fluency in other African Union language is added advantages. Hano bari kutubwira required skills, ni kuvuga ngo skills zikenewe ni proficient computer skills, kuba ufite ubumenyi muri computer skills, muri Microsoft Word, Excel na PowerPoint. Ikindi kuba uri proficiency with email internet application. Ikindi kuba uri good interpersonal skills. Ikindi no kuba uzi izirandimi bavuze ibihugu byo muri Africa Union bakoreshwa. Noneho kuba akarusho, noneho hari izindi zinyongero zimo wenda nk'igiswahili, nk'indimi zindi ibihugu by'abamambre biri muri Africa Union bakoresha. Noneho akatubwira ngo applications for admission to the African Union internship program are submitted online. If you are a first-time user of our online registration system, you will need to register before you can log in. You are advised to provide as much relevant information as possible. Applicant must submit the following supporting document with the online application. No kuvuga ngo hano yakutubwira ngo application n'uburyo ikorwa, no kuvuga ngo nimba ari ubwa mbere ukoze application, mbere yuko ugira ugomba kubanza ugacreatinga account, ugomba kwiregisteringa, ukora registration muri account ya African Union, noneho hanyuma ukabona kwinjiramo login, ukabona gukora application. You are advised to provide as much relevant information possible. Applicant must be submitted the following supporting document for the online application. No kuvuga ngo dore no document bakeneye kugira ngo wuzuza muri cya gihe uri gusaba noneho internship. No kuvuga ngo bakeneyemo motivation letter indicated what they expected to gain out of the internship program. No kuvuga ngo bakeneye motivation letter byerekana icyo ushaka kuba wakora mu internship. Ikindi cya kabiri bari gusaba no kuvuga ngo ni copy ya passport iri valide, itararangiza igihe, cyangwa abo utayifite ugatanga ID yawe y'igihugu cyawe. Ikindi bari gusaba no kuvuga bari gusaba na certificate cyangwa diploma yawe ya academic certificate, bari gusaba na academic certificate yawe. Ikindi bari gusaba CV, nayo irakenewe. Ikindi bari gusaba ni recommendation letter for internship from the institute of learning that they are attending. Kuvuga bari gusaba na recommendation letter ya internship for institute of learning that they are attending. Ikindi bari gusaba upon successful submission of their application, applicant will receive an email confirmation that their applicant has been successfully received. No kuvuga ngo ukimara gukora submit, uhita wakira email kuri telefone, uhita wakira message kuri email yawe ikubwira yuko ko ntuze yawe yakiriwe, ko ubusabe bwawe bwakiriwe. Noneho muraza gusanga link muri comment section aho mwanyura kugira ngo mukore application. Ibindi nabasabira nuko uzagerageza wese ino gahunda, mwifurije ishya n'ihirwe kandi mwifurije kuzahirwa muri byose, kandi murakoze, mugire umunsi mwiza. Imana ikomeze ibahaze uburame kandi bifurije guhaha mukaronka. Ciao.